Je vais vous dire. Je ne sais pas si tu es là. Je ne sais pas si tu es là. On disait que c'était un peu de choses. Quand tu es là, tu es là. Je ne sais pas si tu es là. Uretse amafuti unkorera no nibinyoma ibintu byose ubumbwira wowe byose ubumbwira ibinyoma nakuri kuba kurimo bari bipapirano wowe ibipapirano bibipapirano bisubiremo nuvuga ngo ntakuri ngira ntanakuri ntanakumurikira nibinyoma nimba warana kugiraga bagigi bakomesema okay sa urakoze ngiye nuka kugira ikintu kimwe nanjye kati kugira ikintu kimwe kati nikubwira ibi byose yabaruzi ko ingaruka zawe ari nibazo byawe ibi byose mbabo ni wowe wabinteye iyo utaza kufata umwanzuro mu rugende ibi byose ntago babimbaho nagiye atara amafuti yawe nagiye bitewe nandi narifashe ndabyuka ndagenda ariko abagabo mwagiye mugira ni muhe hajye bacu mugari mushyamana ngo amafuti y'umugabo nibwo buryoge barakubeshye wowe barakubeshye babyumva uzahura n'abandi batari ngiye none bakeneye kubaka ngiye niba nyeneye kubaka uzahura n'abandi batari ngiye kati ngiyewe amaherezo nayahe amaherezo nayahe ni wo ufite urufunguzo uzajya guterwa na satani kamwereka ikintu imuti wa byose rikamwereka ikintu kimwe wemera imana ishobora byose ndayemera urayemera wemera yesu kristo iki kibazo nakagwaye kukimbaza okay icara dusenge ngiye nabo nyansingana n'abanyabyaha banza wihane nibanza wihane jire Dusenga, urazira. Dusenga. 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 Dus
kabira nkugarata harasinda gutya none nawe ngo uratinye uratinyeza uramutinyira ibiki sawa rero reka zagira amahane rero ukomeze worore umuntu uzakwica ubibona reka ejo bundazatahe yasinze none harare mu nzu yisindije kandi ari muzima ugira ngo umuntu ngo yasenze ngo uri kurira abajeyi riri yacupa ita ryasa rimwe kabiri gatatu umutima wonogoremo ne numbwire ko ari guzamutinyuka uzamutinyuka se uri mwikabure ngira uburyo ubwo bwoba buzashyira ro kuri muri serikeye uyu ni umwanya mwiza wo kujya ngo ikurengegera ikureho umwanda uvuga ati genda uretse na biriya bini n'iki ni gisuzugura bari kugushiraho nge ntago mvuga amagambo menshi babarandi kwihuta akira bitekerezeho ubikore ubicyo byagatse Urabura kuti kugenda bitiro mwito ushijya gukara gukura mino myenda isagutya urajita bicira mu ne. Ureba n'ukuntu uza nta nesoro ufite uzo cha mu ne n'uyu mwanda wose. Sufa nahanga habigeze koko. Ukagenda ugasinduka zo karara hanze reyo kunuza. Uwo abantu baguciranga ku manda bavuze nk'iki koko. Ngaho ufite amacupa ngaho winyariye uri umuntu wo kwinyaraho none w'amarangi. Ukaryama hanze. Tugurumva nasoni biguteye. Nasoni biguteye koko. Vana urize ibindi. Amafaranga yawe. Wongeyeho kugira ngo muri iyi nzu bimeze gutya. Ndayagusubiza ushaka ujye gushaka ahandi. Ko nge ntago nago ngibi na ikuku n'ikimwarurega. Ubuse umuntu wakubonye hano uryamye. Ambona munange nsohoka nawe usoka ngo uyavuze ngo iki kuko ubu yavuze ko ngiye wa ntayo iyo wavuye iyo waruye nose bundi ugera ku rwego rwo gusinduka inyara ugasa gutyo gute mu buye buryo stress ay guteje ngiye nafashe inzoga ndaze kunywesha ndaje ndakubwira ngo inyara umuntu ngana na myaka ukifata ukinyara tsuburwe na sunu bitero ubigize ute bakunyaye nani sunu ufite koko gahungana nawe usa nkawe uya nawe kumba kugutera isoni kagutera ikimwaro ngi ntago ari iby'umwana w'umukobwa ungana nawe hari imyenda uri bumeserese ibyo ibyo eh iki nicyo kibazo ufite ntago witaye kubuntu ku bantu bakurebye ukuntu wasebye ahubwo uri mu murambira nabi tu wirebye basi kugira ngo urebe ukuntu se wirebye nani sunye guraza wicara mu ntebe urimo kwanduza intebe aguruka ugiye gukaraba uvanemo niyo myenda ubuse hagize nk'umuntu winjira ngagasanga inkarizimo zihanuka inzu yose yavuga ngo tugira abana se haguruka ugiye gukaraba kwe muri iyo myenda ngaho tuze ndaje ngiye kuyoza haguruka ugiye koga uhindura imyenda ndaje ngiye ariko aguse kubera yuko ibyo sinari kuri kumva kuri kunuka naguru kumva kuri kunuka wamagurutse impande se ubunzu ngiye kuba haguruka impande mpagurukira mu ntebe rero kunagunda kuzanagurisha guru kugenda iyo kwara ngo twese twishyura inzu nakubwira ndagusubiza yawe nayo ngusaba nyine nagura aya amari nyine yagura kugenda ujye kwikwiye kwihanagura ibyo bintu sina ni sono ufite kambaze nitekereza ndana tekerezeho haguruka mbabarira mfe rwanda haguruka rwose ujye kwa mu byo Nakara. Mm-hmm.
Ado. Ay. Umwana mubi. Oya. Shayene. Jimmy nagwa kumvuje kinaraye nanagwa mu gay pass mu sobanuro nko fone ya rana ni neza neza. Ndabyumva nyine wandakariye ariko basi nyumva. Ede buriye umutipe asha mani nta n'ibirenze usibye ko nyine we mba mbona nyikururaho. Oya njye mubwira ko mukunda wapi rwose ahubwo niba ari satani iba yaguteje nk'umuntu akakubera ikigeragezo. Narayimangayitse na usinzira nakugweka njye ko nitwaye none se njye buriya wabonaga nakora ikindi kiko hari igihe kigera nawe ukabona ibintu byakurenze. Jimmy, no, couldn't we wish it, dear Kanya, Pentagokun? Dagokun, the channel goes. Oh, yeah, go on, you're not a monkey, and I'll chuck a monkey. Oh, yeah. Bose tanyicira igitondo nari niramukiye meze neza nkongeye kuvuga uriya muntu franka se ni igiki umunsi sha naribe nyine wareba wowe ukoroheye ibi bitewe n'akazi ukapanga ino kambwira tukahora tukabiganiraho nta kibazo. Ntari kandi nyine ntangire kundakarira. Oya nawe bizongera. Ntacyo uguzambwira nsaba urakoze Imana ikurinde. Nsaba bwakeye kabisa. Ntacyo na kimwe nigeze nkora nangwa usaba imbabazi wabyumvise wabyanze wanze kunyumva nakoze buri kimwe cyose nta kintu kimwe ugize ubiye agaciro nta na kimwe nigeze nkubwira ngize nese kandi ese kati ni ikihe kintu umva nakora cyangwa umva wankorera basi byibuze ikikomere uri ku mutima cyangwa se ibintu byose byakubashe ku mutima bigahanagurika basi nimba nkumbita basi nkumbita urushyi basi birangire gusa igisubizo cy'ibi byose ni kimwe umuti wabyo ni ugusenga. Akusiki iki ari gu mana nzima mana nzima mana ukomeye kakanya abana b'abantu tuje imbere bwiza bwa turagusenga tugutakambira ngo turongere dusabire Imana Nyagasani. Dufite ibigeragezo muri urugo Imana Nyagasani, dufite ibigeragezo, dufite satani yatwaritse mu rugo Imana Nyagasani. Ndayikweretse Imana Nyagasani ngo uyihambirize mu izina rya Yesu.
mana nyagasani urwo rurumirwa rumeze neza ubu ngubu rurimo ibyaha byinshi rurimo satani nyinshi mana nyagasani nakunyiza mana nyagasani satani witokije imizira rya Yesu n'abambare be bose mana nyagasani tukweretse urugo nongera bisimo mana nyagasani tuzanira roho wawe atweze adusiga buri kimwe cyose mana nyagasani maze tuzaba tumeze neza tuzakomeza imizina ryawe bana nanjye mu kazi kanjye ka buri munsi nkora genderera kati ya mutima we mugarura be kati ya nkumwe wa kera nanjye nzahura mana nyagasani mbe umugaragu wawe n'umuja wawe maze tuzaba twishimye tubayeho neza mu rugo rwacu tuzakomeza dushima izina ryawe urakoze ku kuyumije mu izina ryawe Yesu umwami wacu amen ntago homije ngo usenge mukanza no kubikira kigirayo okay ntacyo nakoze wabyanze ngo maze reka nigire mu kazi genda ugenda kuko natinze kugenda njana labira mbe kubyumva kunda basi byo I love you sibyo kandi mane ni kumwe natwe kandi mu kazi mitego kaba gabara kugira kandi shije nari ngarutse rero ejo naje gukora aba ndakubura ubwo nayo kutakibona hano Shani wani ibera nyine burano ko rusanze nyine nari ngiye gato usanga ngiye nyine ngutegereje n'umwere munini nuko nasanze abantu nawo mbona mita nibwira ibyaye byo nyama mvunga rutse ko nemeye ibyo bambwiye sha nyine niko byari imeze nyine na uko bakubwiye uko ntari nyine nabo nari mari ana taw umutwe nagiye kwifatira gacupa umva umve ngo aya masahani usanze aribwo nyahagera nzoga zamenaguye umva ana yanje nakomeze neza pe ni danje ubu nyine ugeze ahangaha nanjye nibwo nari nyagera kurana niwe kwiri nakutoroshye stress zose umva ndagiye mu inzoga umva ndazinywa koko umva inji nkurarira hanze nibwo nyihabyuka ntabwo nari kumenya yuko none se waraye hanze nkwe brori rwayoze cyangwa nanjye sinzi umubare waza ariko nazinkweye ko kumve ngo nazihamije kuko ntago nari mubyumve neza katangiyemo ako gusinda ntago mbyicuza nagombaga kunywa nkazinywa koko ako wari umeze neza ameze neza okay ahubwo se sha mva nkubwire nyirongere inama ejo nagiye kuri hotel teke nyine ndi kwimura hari umumama waje arahansanga biba ngombwa kansigira agakadi arambwira ngo yamfashe ku mu bintu bijyanye n'akazi yarambwiye ngo yama akazi akampindurira ubuzima ibintu nk'ibyo kandi nanjye kuko ndi kureba ubuzima nibereyemo nkabona sinzi nyine aho nazagira nkabona ni hatari ngo rero se mbigenze ne nawe ni umwana anze ibitekerezo neza babiri bafite inyungu abari buke gusa ibyo ari byo byose icyamura muri ubu buzima cyaba gifite inyungu ubu rero ndagira ngo nyine ndebe ukuntu nazajyayo nkajya kumureba by'ubuzima nkareba ukuntu ibintu bimeze ngize amahirwe nyine bigakunda nshaka ubuzima nabuvamo pe uko inzoga zazanyica stress zazanyica ngaho kwigwaniruka mu bagabo mu basore nserera n'abahungu n'ibiki byose ntago nabivamo ugomba guhinduka waze mwana w'umwana mwiza Denise unda wari mudukize nandi kuri
bimwe myenda. Wasoje se? Amagana nari nsoje. Ndi mfite ikibazo cyanyobeye kandi cyanshanze. Ikibazo? Ejo mva ahangaha. Ko nasize hano Kati yatubanye neza, twaninze turimo tuganira duseka. Nagaruka nijoro ngasanga yarubiye. Akampa urutonde ruriho amazina. Urwo rutonde ari ikintu ruziho. Amazina? Amazina? Amazina ameze ate? Yampa urutonde ruriho amazina yanditse. Amazina y'abantu? Cyane. Ruriho ba Benita, ruriho ba Vanilla, ruriho ba Kesi, ruriho ba Erika, ruriho ba Nikita, bose abantu batanu. Tonde. Ubwo se ko mbizi rwose ibyo rwa rutonde nabyo nje. Deni rwose ntabwo uruzi? Rwose. Kandi gutekereza nkumva ari wowe byo ntawe ufite mu ruhare. Ntabwo nduzi ushaka nawe umubaze. Hari umwiza muganira se? Iyo twaganiriye ibintu bisanzwe tuvuga iby'ifu y'igikomiriya barayivanze bashyiramo amasaka menshi. Yari arimo ambwira ngo nicyo cyiza kandi njye igikoma kivamo amasaka ntabwo nkikunda kirambira. Ibyo byonyine twavuganye. Tini wewe biranshaka nshaka ko ufite mu ruhare. Tini baravuga ngo ntawe yoberwa umwirye aho yoberwa hamutsindiye. Kaje nego n'iryambi. Ceceka ntabwo usabye ubusobanuro buri bwinshi. Ndi kukubaza nta kintu bizi. Ntacyo nzi. Tabigenzane. Ntamu n'umuntu yigeze umva hamagara se basi? Aya. Rwose nta n'umuntu bavuganye. Nese ubwo rutonde yakoze ntabwo yigeze nta n'ikintu yigeze abikubazaho? Nta n'urwa nabonye. Ndabigenzane. Nese ubundi wowe urutonde rwagutwaye iki? Niba atakubwiye nabi urutonde rwabaye iki? Hakumurugiraho mutagatifu. Runtwaye iki? Ndimo ndabunza imitima ntacyo runtwaye. Ntacyo runtwaye. Ufite uwo mutagatifu. Kandi ubu ndamutse nzanye turunovisi cyangwa nkazana ipensi. Wambwira uru rutonde rwavuye. Umwana wari ubifitemo? Nzani pensi nkukura amenyo. Nyanandure. Ariko Sheri twakomeje kuganira. Ejo nza hano bambwiye ko utakiba hano. Ubundi byifashe bite? Sha barakubeshye mama. Barakubeshye ariko usibye yuko wenda. Ndi no mu nzira zo kuhava ariko nyine ndacyahari. Ibintu byoroshye uyu mukobwa nabonye asigaye yarasoze reka reka agashaka nubwo nsubiza amafaranga yanjye. Nabonye abimbwira nyine ngo mve hano ngo nsubize utwanjye. Ako nyine naribi nabirenze nyine. Mpamvu nyine nshaka no kwifatira umwanzuro nyine nkareba uriya muntu ushaka kumfasha nkahita nigendera nyine n'ubundi nkamusigira ibyiwe. Cyane yuko nyine nabonye ashaka kubana n'ikindi kigabo nyine bari basanzwe bafitanye umubano. Ubwo nyine byashoboka yuko ari nawe mpamvu ashaka ko ngenda ubwo nanjye nahise mvuga nti kamuhe rugari nishakire uburyo najya kwiberaho. Ndumva izaba zikaze rero. Uzabumbwira nawe n'uwo mwana akanigendera. Sha ntabwo byoroshye Kigali ni ukwirwa twirukanka bukadukeraho. Sha mana yanjye ni hatari.
ako nyirabo bakubwiye ngo sima nyine na makuru bafite bakubeshyaga nyine ndacyahara ariko utanye n'ubu ntago uzahansanga maybe nacyo utakomeza tuvugane kuri phone uraza kumbwira uko byifashe bari bishu Wait. Sinya nkundo umuntu menye mbwira ije aho tuvugana aho kirangira ngende. Twinjira mu nzu tuganire. Ariko ibi nibi. Gye icyo nshaka. Tuvuye mu nzu tuvuganye nguki. Tuvuganye nguki. Ariko ntabwo twabyemeranyije. Iki twemeranya ukiki? Ibyo twaganira byose. Singe mu kazi gushaka amafaranga yo kurya. Ugiye ariko nyikeneye ko tubiganire. Iki singe tuganire iki? Twabiganire n'icyarangiye. Ntabwo nyamuhuru. Shenge nawo nshaka. Utongira kumpora aho gato ngukubiturushye ukazarwumva Yesu agarutse. Utamenyira. Nakosheri. Numenye mbabare ukanyumva mbabarira unyumve kati ninde muntu kuntu nisugurumva ninde ninde muntu kuntu mbyuko sisi ndu mugore wawe inde se njewe byose basi nabyo urabihakanye nyine urabihakanye nabyo ko ndu mugore wawe mbira icyo shaka tuganira nyongorera tuganire mu nzu sheri tuganire mu nzu nawe nje nshaka kugenda mukazi oya kati nikanye mukazi oya sheri yakora mukinga uramenyera wowe Sen ne yapıyorsun?